amahoro y'Imana ndetse no kugwiza umugisha biganze ku buzima bwawe ndetse n'abawe bose. Ndagushimira umwanya ufata ureba inyigisho twa uploadinga ndetse ndagushimira umwanya ukoresha uzisangiza abandi bantu. Uhabwe umugisha muri byose. Ubuzima bwacu Imana yaduhamagariye ni ubuzima bwo kwifuzwa kandi n'ubuzima bw'icyubahiro. Umunsi mushya ubuhamya bushya. Buri munsi burya iyo umuntu atapfuye akaba akiri nk'umwuka w'ubuzima, aba ari umunsi Imana yamwongereye kugira ngo ku migisha afite yongereho undi mugisha, ku bwiza afite yongereho ubundi bwiza, ku cyubahiro yabonye yongereho ikindi cyubahiro, ku mahirwe yagize mu buzima yongereho andi mahirwe, ku gaciro yari afite hanze yongera kandi gaciro. Nubyuka ntiwisange mu bapfuye ukisanga mu bazima, ujye umenya ko uwo munsi wari uteganyirijwe ibindi byiza byinshi kurushaho. Ushobora kuvuga uti pastor witubeshye uti kuko kuki se duhura n'ibibi, kuki se tubyuka tugahura n'ibitandukanye n'ibyo ngibyo. Yego, kuko niko kazi k'umwanzi Satani. Umwanzi ngo yaje kwiba, ikintu cya mbere akora agerageza gushaka uburyo ki yacunga dusinziriye mu mwuka, cyangwa se turi mu bihe byo kurorongotana, cyangwa se turi mu gihe cyo kwiganyira kugira ngo yibe bwa butunzi bwacu bukomeye. Bibiliya ivuga ngo umuhinzi umwe yarahinze ngo asinziriye, ngo umwanzi araza ngo abiba urukungu muri ya masaka. Rero ni ukuvuga ngo Satani icyo aba ashaka cyane abagira ngo ibintu byiza ufite ntumenye ko bihari, cyane unanabimenya ntubyizere. Kuko hari umuntu usanga azi ibintu Imana imugambiraho, yaranabimuganirije birenze rimwe, ariko gusa ibyo bintu ntabyizera n'ubwo abizi. Rero ushobora kubona ibintu bitandukanye n'ibyo ngibyo, ariko ntibikuraho yuko umwami Imana icyo aba yateganyije ku buzima bwawe ari cyiza, kuko biravuga ngo ibyo nzabagirira ni byiza ntabwo ari ibibi. Satani rero pozisiyo yiwe afite niyo kugira ngo arwanye, yempoze, agaragaza yuko ubuzima bwiza atari ubwawe, agaragaza ko uwo munsi n'ubwo ufite ntacyo wakumarira, kandi burya umunsi wose Imana yawuteganyirijemo bya bindi byose navuze hejuru. Rero bumwe mu buryo budufasha kwakira ibyo bintu Imana iba yatuvuzeho ni igihe twamenye ko bihari tukabyizera, twabyizera tukayoboza wa mwuka w'Imana cyangwa se Imana kugira ngo ituyobore muri rya hishurirwa, muri rya yerekwa ritujyana muri bya bintu. Iyo twatakaje ayo mahirwe, iyo twatakaje uwo mugisha, tubaho ubuzima busa n'ubw'abandi bantu bose, nyamara Imana yaravuze ibintu bikomeye ku buzima bwacu. Ntibizagutungura n'umuntu ukomeye ariko ukabona abayeho ubuzima bworoheje cyane. Bibaho. Hari ibintu byinshi bituma umuntu abaho ubuzima nk'ubwo ngubwo. Bibiliya iravuga muri Itangiriro ibice 41 ngo iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. Farawo abaza abagaragu be ati tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana? Mu by'ukuri ahantu Farawo yarari n'ahantu Yosefu yarari n'ibintu Farawo yarabonye muri Yosefu ntibyari bijyanye. Ntibyari bijyanye. Ariko Imana kuko ari umukozi w'umuhanga, no mu bihe byacu byo gucishwa bugufiya ikomeza kuvuga kandi karagaragariza muri twe ko harimo iby'icyubahiro. Ntuzigere wemera ko ibihe biguhenda ubwenge ngo bikwereke ko ntacyo ufite, kubera yuko hari ibyo uri gucamo muri ibyo bihe bikuremereye cyangwa se bikugaragaza nkaho ntacyo uri cyo. Kandi ntuzigere wemezanya n'ibisubizo uhabwa n'abari mu bihe cyangwa se abumviye ibihe, kuko ibihe biba bishakisha abantu bashobora kwitegura gukorana nabyo mu magambo umuntu avuga no mu byo umuntu yatura. Uyu mugabo Yosefu ahantu yarari afunze, nta bwisanzure ntaki, ariko amenya inzozi umwami yarose, arazisobanukirwa. Abandi bose zabananiye, abandi bose byanze, umwami yataye umutwe, kugeza aho Farawo utazi Imana, Farawo utemera Imana avuga uti ni hehe twazabona undi muntu umeze nk'uyu ndetse urimo umwuka w'Imana. Haleluya. Muri uyu munsi mushya rero n'ubuhamya bushya, nagira ngo nkwibutse kino kintu. Nyemerera untize amatwi umwanya muto cyane. Agaciro k'icyuri cyo ntuzajye wemera ko gapimirwa ku ntege nke z'ibintu wanyuzemo n'ibyo waciyemo. Abantu bageze kure kandi bagakora ibintu bikomeye. Usomye ahababanjirije cyangwa se mbere yaho uko babagaho, ushobora kubona mu by'ukuri baragaragaraga nkaho ntacyo bari cyo, nta nicyo bazageraho.
ariko impamvu bateye imbere, zimwe mu mpamvu zatumye bakomera, nuko baba barageze igihe ntibemere kuba imbohe z'amateka, bakarenga hahise bagatumbera hazaza. Igihe cyose tureba imbere tubona umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Iyo tubonye tuhishurirwa kurusha abandi bantu, uwo mugambi w'Imana ukatwinjiza mu buhamya bushya. Ntibibaho ko wamenya umugambi w'Imana ku buzima bwawe, ukizera umugambi w'Imana ku buzima bwawe, ugakomeza kubaho ubuzima budafite igisobanuro. Oya, byanga bikunda ibyo bintu bumenye bigutera kudasinzira, bigutera gukora ibyo utakoraga, bigutera kuvuga ibyo utavugaga. Donc ni nk'umuntu utwite. Umuntu utwite hari uko abaho. Rero natwe ibyo tuba tumenye hari ibyo bidutera. Ntabwo wabaho nk'uko wabagaho utaramenya Kristo, ngo nahishuriwe Kristo then ugakomeza kuba umuntu uraho gusa. Ntibishoboka. Yosefu yari yaramenye Imana nubwo yari guca mu bihe bibi, ariko yari yaramenye Imana, agera ku rwego ahishurirwa inzozi umwami yarose kandi batazirotanye. Muri iryo hishurirwa risangije abandi, basanga uwo muntu nta wundi babona umeze nkawe. Ngo ibyo bintu byanejeje umwami n'abagaragu biwe bose. Ntabwo Yosefu yanejeje umwami gusa, n'abari aho baravuze utu no muntu muri twararenze. Iyo twirengagije ibi turimo, Paul yabwiye Timoteyo ngo ntukirengagize impano y'Imana iri muri wowe. Haleluya. Iya yindi Imana iba yaravuze ku buzima bw'umuntu, bya bindi Imana iba yaravuze cyagiye ukozwaho ikiganza n'abantu b'Imana. Hari ikintu Imana iba yarayinvestinze muri wowe, ariko ibe bigira ngo bigucishe bugufi, bigucecekeshe uticeceka. Se nawe uravuga, se ufite uruvugiro. Oya. Iyo twamaze guhishurirwa, ihishurirwa tugize ku Mana, hari uwo ritugira we kandi mwiza kurushaho. Hari icyo riduha kinini cyane tutari kuzahabwa twagumye mu kudahishurirwa Imana. Abahishuriwe Kristo bose ubuzima bwabo bwagiye buzamuka. Ndakwifuriza kurushaho guhishurirwa Kristo mu munsi mushya, mu buhamya bushya. Tubeho ubuzima bunesha. Injira muri systeme y'ubuzima bunesha. Uhamagare kubaho ubuzima bunesha. Uhamagare kubaho ubuzima bw'icyubahiro. Uhamagare kubaho ubuzima bw'imbaraga. Uhamagare kubaho ubuzima bw'agaciro. Uhamagare kubaho ubuzima bugaragaza Imana mu isi y'ibyaha. Kandi uri uw'agaciro, ndabiguhamiriza. Ni ukuri uw'agaciro mu izina rya Yesu. Amen. Niwumva uhawe umugisha n'iyo nyigisho, uyisangize na bene so, kandi nubishobora ukandi subscribe. Imana iguhe umugisha. Amen.